ibyabaye aha nta bindi twatumyeho mushiki wanyu kugira ngo amudushyingire mujye ku maso rero ntimukomeze kurakara nk'irondo ry'umwuga ntashyano ryabaye aha ahasigaye rero mubyara abakobwa tubajyana mubyare tubajyana nzanye ebyiri kubera ko turi ibitsina byombi ababyeyi zivuga gutatu niziririkiza n'urwananga nizicyurishya ku nshuti nk'uko gatatu n'abemera imana burya ubutagatifu ni butatu data na mwana na roho gatatu ni nyinshi cyane ingari buriya n'abanyamateka bagenekereza ko abona mu rwanda ari batatu mwana utaha bakabanza Ruganzu Ndori warwambuye abanyamahanga nyuma y'imyaka 11 byarakomeye nta ngomangabe nta mutware bagakurikiza Rwabugiri warwaguje uruhembe rw'umuheto bagakurikizaho umukuru wacu umubyeyi wacu Murakagira Kagame n'u Rwanda urakoze kuko we yatabaye atazi ko ashoboye no kuba yahasiga ubuzima ariko icyo areba ari ukubundura igihugu asanga n'ubumuntu bwaradusize arakibumba gishakira igitinyiro murakamuhorana mwese murakamuhorana nawe akira rero nk'urubwasi Cyilima Rugwe na Rujugiro bavuze yuko inshuti zakugirira neza uzakura inyovi uko iminsi yagiye ishyira indi babyita gukura ubwasi ariko ni ugushimira inshuti kugabiye nzanye ebyiri kubera ko turi ibitsina byombi umwana w'umukobwa igitsure n'uburera bikomora kuri se umubyara ariko nyina umubyara akamukomoraho imbabazi no kubungabunga urugo umubyeyi iyo aramutswe bikagenda neza umwana akaza ajya ku rweyo urungano rukajya ku rweya bashaka igisabiko ngo umwana azakure neza bariya ababyeyi si ubukubita gihuru tubazaniye tubazaniye isimbo y'imibavu ni ishimwe utumye mu kirambi ni iwawe ntaho hezwa ubatugerereho ubabwira uti burya bwose mubyara bo baba bagiye mu nyungu intebe y'abagabo kuko muri intare z'imiryango niyo izuba rivuye imvura cyuho rimwe musuhuka ugatanga ibyiza utiganda waronka ukihuta ujya kugoboka bimuhira namwe ntimujye kuri butike twabatekereje ahasigaye rero mubyara abakobwa tubajyana mubyare tubajyana imana igihe umugisha uracyari muto ariko izakubera urumuri izaguhe gusoza ishuri izaguhe n'amafaranga uzasaza utifuje utarasabye rubanda none umugeni uzambwire nawe ukomeze ubyige neza igihugu gikeneyeho umusanzu ukomeye cyane ibyabaye aha nta bindi twatumyeho mushiki wanyu kugira ngo amudushyingire mujye ku maso rero ntimukomeze kurakara nk'irondo ry'umwuga ntashyano ryabaye aha nimurakara murakara mwiza nimuwushyiremo umurandura nzuzi nimuhore inzigo muzazi wacu natwe mukure muntu nagira ngo mbashimire mba icyo musoma none ntimusengere kuri butike kandi mwaherekeje mushiki wanyu urakoze cyane kuberarangiye amaje ngo murasanire muri uyu mwanya we mungiye iruhande hari urubanza rurimo rwe n'urutari jyewe ariko mbanze mbone mushiki wanyu ane kirahenda